Сначала коня, затем коня. Hazırlayın. Ari mu mudugudu wa Nyagacyama kagari ka Muganza umurenge wa Runda karere ka Kamonyi. Igihene rero rwose ndashima bitoroshye kuko iyo ufite itungo nta kibazo kirekire ugira. Itungo urarigurisha ugakuraho amafaranga akagukenura. Itungo urikuraho ifumbire. Ubu ndagiye nzishyire mu kiraro, nzajya nzahirira yafumbire nyirunde, nzajya nyimena mu murima, ntera imboga, ntera ibigori, mbese izankorera ibintu byinshi. Ntunga zizankenura, ihene ishobora kuyitunga ukabivanaho n'igikorwa gikomeye, waba ntanze ufite ikaba yanakubakira, ubundi ukagutunga, ukahahamo ibyo kurya. Gose ihene ubihenze ebyiri zifite umurimo ukomeye. Mukankara ijana siyata kuri uyu munsi w'abari n'abategarugori nishimiye iki gikorwa abaterankunga batugejejeho bakaba baduhaye aya matungo tukazayorora neza kugira ngo tuzabashe no koroza abandi kandi aya matungo nituyafata neza azaduteza imbere tuzajya tubona mituweli tutavunitse. Icyo ni ikintu mbanje gushima cyane no gushimira aba baterankunga batugeneye irigeno baduhaye. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndashima Imana kuba mbonye itungo rizafasha mu kwikura mu bukene. Iri tungo rizangirira akamaro kuko rizambaye ifumbire, ndikuyeho n'icyororo kizafasha mu gihe kiri imbere, nuko izankumara mu bukene. Kandi nkazaturira n'uwayintwaye, ndetse ikazanyira n'akamaro ku ifumbire no ku bijyanye n'ifaranga yamutse yabyaye. Ati ya hene. Ati ya hene mamayi. Ati ya hene kati. Ego shef. Yeah.